niba nyakwa perezida wa Repubulika yaraduhaye ministeri y'ubuhanzi y'urubyiruko n'ubuhanzi ntazumve ha umuhanzi utaka ntazumve hari umuhanzi ukennye ese mu byukuri hari icyo byamariye iyo ugiye kureba rero mu byukuri ni nk'icumi ku ijana biba byaragize icyo bimarira umuntu utekereje ko hari abandi bagenda babinyunyuza usanga babikoresha mu byukuri bikabagirira inyungu twebwe cyangwa se nabandi ntagaryo yivugira gusa nuko mpa umwanya ugasanga mu byukuri bifasha abandi tuvuge nk'urugero ugasanga nk'indirimbo dufite nyinshi zitandukanye z'abahanzi batandukanye ku burere mbonera gihugu cyangwa se ku rukundo cyangwa se mu bindi bice bitandukanye mu byukuri by'ubuzima kurinda ibyagezweho isuku umutekano kubyongera ugasanga izo ndirimbo twakoze twatanze ubushobozi bwacu twatanze mu byukuri no kwandika ukajya muri studio n'umwanya tukanamba kuri uwo mutungo wacu mu by'ubwenge tukanawandikisha muri RDB ariko ugasanga still biracyakoreshwa n'abandi bantu bagifitiye inyungu ugasanga n'umuntu nk'umuntu akarere cyangwa se umurenge byamuhaye isoko rya sound system agakoresha ibihangano byacu cyangwa se ibyanjye cyangwa iby'abandi ntago indirimbo zanjye cyangwa iz'abagenzi banjye arizo yatsindiye sound system ikora ibiganiro bakavugiraho ibiganiro n'abayobozi bamuhaye iryo soko ntabwo yatsindiye indirimbo zanjye cyangwa iza kanaka so rero ntekereza ko habayeho uwo mutungo mu by'ubwenge RDB gashyiraho kwigisha no guhozaho publicité no guhozaho ku buryo habaho noneho iyi myaka 30 yindi twinjiyemo turi iki k'imyaka 30 ihise mu by'ukuri akahise katagenze neza ariko uyu munsi guhera uyu munsi kuri uyu munsi twizihiza mu mutungo mu by'ubwenge mpuzamahanga habeho noneho icyerekezo gifatika ku buryo umuhanzi yabona inyungu nimba abantu batanga amasoko ku turere baza uwo muntu utsindiye isoko ku karere utariko uzakoresha abahanzi bangahe mu by'ukuri turabanza gushima igihugu cyacu mu myaka 30 ishize icyerekezo cyiza ndetse naho uko ubuhanzi bwari bumeze nuko uyu munsi buhagaze n'icyerekezo bufite cya mbere dufite ministeri y'urubyiruko n'ubuhanzi ntabwo byari bisanzwe uyu munsi ntekereza ko ari icyerekezo cyiza rero ku mbogamizi zagaragajwe kuri uyu munsi mpuzamahanga wo kurengera umutungo bwite mu by'ubwenge mu by'ukuri ni intambwe ya mbere yo kuvuga ibitagenda cyangwa se kugira ngo binakemuke n'urubyiruko rutureberaho cyangwa se natwe tukarebera kuri bakuru bacu cyangwa se n'abarumuna bacu natwe bakatureberaho nuko umutungo bwite mu by'ubwenge mu by'ukuri wagombye kurengerwa nyabyo bitari ukubivuga ngo umunsi mukuru wabaye ukarengera uwo mutu tukarengerwa muri uwo mutungo mu by'ukuri tureba ese uwo mutungo mu by'ukuri wanjye ndi gusaba kurengerwa cyangwa nandikishije muri RDB ese mu by'ukuri hari icyo byamariye iyo ugiye kureba rero mu by'ukuri ni nk'icumi ku ijana biba byaragize icyo bimarira umuntu utekereje ko hari abandi bagenda babinyunyuza usanga babikoresha mu by'ukuri bikabagirira inyungu twebwe cyangwa se n'abandi ntago aryo yivugira gusa nuko mpa umwanya ugasanga mu by'ukuri bifasha abandi tuvuge nk'urugero ugasanga nk'indirimbo dufite nyinshi zitandukanye z'abahanzi batandukanye ku burere mbonera gihugu cyangwa se ku rukundo cyangwa se mu bindi bice bitandukanye mu by'ukuri by'ubuzima kurinda ibyagezweho isuku umutekano kubyongera ugasanga izo ndirimbo twakoze twatanze ubushobozi bwacu twatanze mu by'ukuri no kwandika ukajya muri studio n'umwanya tukanamba kuri uwo mutungo wacu mu by'ubwenge tukanawandikisha muri RDB ariko ugasanga still biracyakoreshwa n'abandi bantu bagifitiye inyungu ugasanga n'umuntu nk'umuntu akarere cyangwa se umurenge byamuhaye isoko rya sound system agakoresha ibihangano byacu cyangwa se ibyanjye cyangwa iby'abandi ntago indirimbo zanjye cyangwa iz'abagenzi banjye arizo yatsindiye sound system ikora ibiganiro bakavugiraho ibiganiro n'abayobozi bamuhaye iryo soko ntabwo yatsindiye indirimbo zanjye cyangwa iza kanaka so rero ntekereza ko habayeho uwo mutungo mu by'ubwenge RDB gashyiraho kwigisha no guhozaho publicité no guhozaho ku buryo habaho noneho iyi myaka 30 yindi twinjiyemo turi iki k'imyaka 30 ihise mu by'ukuri akahise katagenze neza ariko uyu munsi
guhera uyu munsi kuri uyu munsi twizihiza mu mutungo mu by'ubwenge mpuzamahanga habeho noneho icyerekezo gifatika ku buryo umuhanzi yabona inyungu nimba abantu batanga amasoko ku turere bazuwo umuntu utsindiye isoko ku karere utariko uzakoresha abahanzi bangahe nimba ari batanu cyangwa se icumi werekanemo batanu akarere kavuge ngo cyangwa se umurenge cyangwa se ministeri cyangwa se diaspora tuzakoresha indirimbo z'abahanzi batanu b'abanyarwanda muri iri soko kugira ngo tuguhe isoko nuko ugomba kwerekana abahanzi bafite ibyangombwa bya RDB indirimbo zanditse zikari umutungo wabo zikandikwa kandi tuzakoresha abo bahanzi ukabona kubona isoko ariko mwihe umuntu isoko ufite sonorisation ngaze akoresha ibihangano by'abahanzi abinyunyuze abaturage bishime bakavuga ati umuhanzi wacu twamwumvishije ariko ntacyo babona yiyunguraho aracyari wa wundi imyaka 30 irashize ntatera imbere so kandi mu byukuri yararirimbye ibihangano bigera ku mutima bivuga igihugu cyiza icyerekezo cyiza isuku umutekano kurinda ibyagezweho kubyongera ndetse n'ubwiza bw'igihugu ariko ugasanga still aracyari hahandi ariko babandi bakoresha bya bindi mu byukuri barakize nibashaka no kugusuhuza ntibanakureba kubona ko kiri underground cyangwa se nta n'icyo wanaririmbye kizima so rero mu byukuri iyi ni intambwe yo kugira ngo icyerekezo tugiyemo cy'umutungo mu by'ubwenge kuwandikisha habiho n'impinduka ku muhanzi nimba mu byukuri igihangano kimwe wagikora uri umuhanzi kikanagutunga kigatunga n'umuryango wawe so rero ntekereza ko uyu mwaka cyangwa se indi myaka igiye kuza dufite ministeri y'urubyiruko n'ubuhanzi iyi ministeri y'ubuhanzi rwose ntekereza ko n'abayobozi bacu babivuze mu nzego zitandukanye kuri uyu munsi mpuzamahanga reka dutegereze impinduka impinduka ihindukire ku nyiri muyobozi utureberera w'akarere cyangwa se ministeri dushinzwe ntiyemere kuba ku bantu bakomeza gucuranga ibihangano by'abahanzi badafitanye amasezerano ayo masezerano kandi ari afatika aje no kwa kuri ministeri y'ubuhanzi abe umuntu ushinzwe yenda ni igitekerezo kubika izo mpapuro z'abahanzi bafitiwe amasezerano utsindiye isoko ni aba batanga amasoko au niveau y'igihugu ni RPPA uwe muntu utsindiye isoko uzakoresha ibihangano by'abantu bangahe bakire muri dokima bije kwa noteri uvuge ngo aba bahanzi nzabakoresha nimba baraba urukundo niba baravuga ku burere mboneragihugu niba baririmba ku kwibuka genocide yakorewe abatutsi muri 1994 nimba baririmba ku makipe niba baririmba love song nimba baririmba ibintu bitandukanye nimba abafite filime nimba abafite imikino itandukanye cyangwa se impano zitandukanye abo bantu habeho kontara zifatika na ministeri yacu ivuga ati ministeri y'ubuhanzi niba nyakuba perezida wa repubulika yaraduhaye ministeri y'ubuhanzi y'urubyiruko n'ubuhanzi ntazumve hari umuhanzi utaka ntazumve hari umuhanzi ukennye